Ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Kiza. Iminsi myinshi cyane nari mbakumbuye cyane. Niba nawe warunkumbuye, andika ijambo hobe aho hasi muri comment kugira ngo menye uko twari turi kumwe nawe gatanu kuri gatanu. So uyu munsi rero ntabatindiye, nukuri mbafitiye video idasanzwe, video ifite ibimenyetso umunane bikwereka mu by'ukuri niba umukobwa ari kukwiyumvamo cyangwa se niba umukobwa akwishimiye. Hari igihe ugendana n'umuntu ariko kugira ngo utahure yuko ibintu bimurimo bikakugora cyane. Niyo mpamvu muri makeya mbazaniye iyi video kugira ngo igire icyo ibafashaho, wowe musore urimo urakurikirana iyi video. Nabatindiye rero, ni ibihe bimenyetso umunane ukwiye kwitegereza cyane ku mukobwa kugira ngo umenye yuko agukunda. Ikimenyetso cya mbere ahangaha uzasanga umukobwa yibandaho ni ukuguha komplimenti, cyane yibanda uburyo wambaye, yibanda uburyo uvuga, uburyo usa. You know, uzasanga mu by'ukuri abishyiramo umwete cyane mu kuba aguhereza imitoma itandukanye. Wambaye neza, urasa neza, wogoshe neza, you know, atangire muri makeya agutake wumirwe. So icyo ni ikimenyetso rero simusiga kikwereka yuko nubwo atari yabikubyira ariko akaba ari kubicisha hirya no hino avuga amagambo nk'ayo ngayo, menya yuko yakwishimiye. Kugusaba ubufasha ku mukobwa ni ikintu nakubwira yuko kidasanzwe, kuko abakobwa akenshi iyo ibintu bitabarimo kugira ngo zakwegera kugira ati wankorera iki, wankorera iki ngiki, bizamugora cyane. Ariko niba ibintu bimurimo ukabona ko uyu mukobwa akwegera cyane akagusaba ubufasha mu bintu bitandukanye, byaba ari ishuri, byaba ari ubuzima busanzwe, niba hari ikintu cya kitari kugenda neza akaba yifuza yuko wamufasha yuko cyakorwa neza. So ubufasha ni ikintu nakubwira yuko abakobwa bitwaza cyane iyo bashaka yuko bakwereka ko bakwishimiye. Ni ukubona yuko muri makeya wowe ushoboye byose, wowe uri umuntu uza mu buzima bwe kugira ngo ukemure ibibazo bimwe na bimwe, mu kuba wa fixing imodoka ye, mu kuba wa fixing a rido, mu kuba se wamufasha mu masomo, utuntu nk'utwo ngutwo. Uzasanga akenshi agusaba ubufasha butandukanye hirya no hino. Niba ubona icyo kimenyetso rero mu by'ukuri ntushidikanye, kuko uyu mukobwa birimo biramuzamo cyane. Ikimenyetso cya gatatu ahangaha uzasanga uyu mukobwa agira ubwoba cyane iyo muri kumwe cyangwa se iyo atekereje yuko mushobora kuba mwahurira nk'ahantu. Usanga ahorana ikintu cy'ubwoba. Muri makeya iyo witegereje abandi bakobwa wamureba nawe usanga yuko hari ikintu kitandukaniro rihari. So icyo kintu cy'ubwoba muri makeya ni kwa kwakira mu mutima we bikiri kumugora cyane, ashaka kugira ngo wowe nyine use nk'aho ubyihishurira, you know, umenye niba agukunda. Ariko kubivuga biramugora, jiste ubwoba ni ikintu kizabikubwira yuko akwishimiye. So ubwoba ku bakobwa ni ikintu gisanzwe kandi muri makeya kikuhishurira byinshi cyane yuko yakwishimiye. Ikindi kintu ahangaha uzasanga ahorana inseko ku maso ye cyangwa se iyo murimo muraganira ahorana inseko. Ntago ari wa muntu ubona yuko ahora ari serieze iyo murimo muraganira, you know, ukazana akantu ka blage ukabona yuko asa nkaho atabyitayeho. So igihe bimurimo cyangwa se ashaka kugira ngo mukomezanye ikiganiro icyo ari cyo cyose uzanye muri makeya kimugwa neza, ukabona yuko ahora aseka, you know, akwitegereza mu maso ukabona biramusekeje cyane. So guseka kwa buri kanya ntubifate yuko ari ibintu ahari bidasanzwe. Nta kindi ashaka kugira ngo akumenyeshe kitari yuko akwishimiye. Ikindi ahangaha iyo umukobwa muri makeya ashaka kugira ngo mukundane, uzasanga aguha rugari cyane, akaguha
akaguha chance nyinshi cyane yuko wamwegera waza mu muri space ye sibyo so ibi ntago uzabisanga ku bakobwa ari abakobwa bose navuga kuganira nabo kuko abenshi babafite nkaho hari ahantu takwiye kugera mu buzima bwabo rero umukobwa muri make wakwishimiye uzasanga akwisanzuraho ni ukuvuga yuko uraza ukamukoraho akakwihorera uraza you know ukamufata ku rutugu ukabona yuko abifashe neza arasetse urabona yuko abyakiriye umufashe mu kiganza urabona yuko nta kibazo muri make aguha rugari ukamwegera ukamukoraho icyo rero ni ikimenyetso kidasanzwe umukobwa iyo bitamurimo muri make nta nubwo wapfa no kumwegeraho gatoya kuko ubona yuko akwitaje cyangwa se akakwereka yuko muri make ibintu ntago bimurimo abigaragarije mu bice by'umubiri we you know induro akureba cyo nyine cyahita kikubwira yuko muri makeya nta karibu hawe so iyo rero wahawe karibu ni ikintu muri makeya kizaguhishurira yuko ukunzwe ikindi kimenyetso ahanga uzasanga uyu mukobwa muri makeya atibagirwa na rimwe ikiganiro mushobora kuba mwaraganiriyeho niba byaratangiye kumufata hakiri kare ku ntangiriro yakubonye yakwishimiye ikiganiro ushobora kuba waramuganirije uwo munsi kugeza iyi saha kiracyari mu bitekerezo bye so turi abantu tutibagirwa ibintu byose iyo twakwishimiye muri makeya icyo wavuze cyose kigoma mu bwonko bwacu so niba muri mu kiganiro ukabona yuko ari kugarura ibintu ushobora kuba waramubyiye urugero niba waramubyiye yuko ukunda iki n'iki n'iki wanga iki n'iki n'iki azagerageza muri makeya bya bindi byose byiza wamubyiye ubone yuko abigaragaza mu bikorwa wibaza uti kubera iki yanguri ishati isa gutya kandi ntaramubyiye kulere y'ishati nkunda ushobora kuba warabivuze muri makeya utazi yuko yabibitse mu mutwe so tubika mu mutwe ibintu tuzi yuko ukunda cyangwa se wishimira kugira ngo umunsi umwe tuzajye tugutungura wibaza uti yabimenye gute so ibintu uvuga byinshi muri makeya abifata neza akabibika mu mutima we kugira ngo bizamubere urwibutso umunsi ku wundi mu gihe cyose muzaba murimo murakundana nawe ikindi kintu ahangaha muri makeya kizaguhamiriza neza yuko uyu mukobwa yakwishimiye turimo turaganira uzasanga yuko uyu mukobwa mu kiganiro cye cyose agerageza akagushyiramo sibyo wari waganira n'umuntu maze ukabona yuko mu bintu byose avuga byose biba bimwibandaho we wenyine sinzi niba warabibonye niba warahuye n'icyo kintu nyandikira ijambo uti byambayeho kugira ngo muri makeya umenye itandukaniro riri hagati y'umukobwa wakwishimiye cyangwa se uwo nguwo wakweretse yuko ibintu byose ari wewe ariko umukobwa wakwishimiye uzasanga ijana ku ijana ibiganiro byose wisangamo urugero uzasanga akoresha ijambo twe cyangwa se tuza you know tuzajya ahangaha tuzakora ibi n'ibi turarya iki uyu munsi usanga akwakiriye cyangwa se agushyira mu biganiro bye muri makeya ntabwo yivuga wenyine ahubwo mwembi muba muri conversation zanze abari kuganiraho niba ari plan afite yo gusohokera ahantu kujya ahantu heza you know akoresha tu cyangwa se twembi you know amagambo akwereka yuko muri hamwe ni ikimenyetso kidasanzwe ikimenyetso cya nyuma ahangaha umukobwa ukwishimiye ijana ku ijana uzasanga ashakisha uko ashoboye kose uburyo yakuba iruhande cyangwa se you know yakuganiriza you know ashakisha ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma muri makeya aba in touch hamwe nawe ashobora no kuba yagira atya ukabona yohereje message you know sinzi niba mujya mubona abana kenshi hari igihe bafata telefone ukabona banditsemo ibintu byinshi cyane bidafite sense bakohereza kugira ngo you know umuntu urabona nk'icyo kintu yibaza ati kubera iki message ngezeho umukobwa nawe ashobora gukora ikintu nk'icyo ngicyo kugira gusa
ashakisha attention yawe abone yuko you know watangira ikiganiro ninde wohereje message then abone uburyo mwatangira ikiganiro shaka kuba byarakubayeho niba byarakubayeho aho hasi muri comment nkunda yuko tubiganiraho you know kugira ngo abantu bamenye mu byukuri ibintu tuba turi kuvuga yuko babiri ijana ku ijana ukuri kuzuye ya ya azashakisha uburyo yaba ari kumwe nawe cyangwa se ashakishe uburyo yatangira ikiganiro you know muganire usanga yuko muri make ya communication hagati yanyu mwembi iba ari ijana ku ijana ntabwo acisha hirya no hino muri make ya arerura you know agaca bugufi akakubwira ati ndi mu rukundo abinyujije muri iyo geste yo kuba ari kumwe nawe gatanu kuri gatanu muganira umukobwa udagufitiye umwanya umukobwa udagufitiye gahunda muri makeya ntago uzasanga aguha umwanya we umwanya ni ikintu kiri très important cyane ku mukobwa niba wa ubuze umenye yuko ibintu bitaba murimo habe na gatoya mubona agushakisha hirya no hino agiye gukina basket umubonye mu kibuga utaruzi yuko you know yarara aho ngaho ari gufana wakoze ikiniki you know uramubona yuko atambutse aho ngaho ari kugushakisha you know amaso murimo murayahuza arimo araseka god uyu mukobwa aba yagukunze ijana ku ijana yes so nibyo bimenyetse umunane rero nari mbafitiye uyu munsi nizera yuko muri makeya wowe musore wibaza buri munsi uti niki cyampishurira niki cyatuma amenya yuko uyu mukobwa ibintu bimurimo nk'uko nanjye hari bishobora kuba bindimo kano kanya nta bindi bimenyetso ukwiye kureba bitari ibi ngibi maje kubereka cyangwa se kuganiraho sibyo niyo video y'uyu munsi rero nari mbafitiye niba wifuza konganira ku bindi bintu bitandukanye unsigire ibitekerezo byawe aho hasi muri comment ndabikunda cyane kugira ngo you know tuganire kuko akenshi tuganira bitewe n'ibyo mwebwe mwa mbajije cyangwa se mwampaye kugira ngo mbone uburyo tubishakira ibisubizo ya uyu munsi mfite ikibazo cy'amatsiko nshaka kubabaza ndabizi yuko mwese mushaka kuba mwaragize inshuti inshuti magara ndashaka kugira ngo umbwire ese ni ikihe kintu muri makeya gishobora gutuma utandukana n'inshuti yawe magara mwakundanye kuva kera ashobora kuba ari umugirlfriend wawe ashobora kuba se ari umucuti wari usanzwe ni ikihe kintu gishobora kuba cyaratumye mutandukana ukumva yuko mudashobora kuba mwakomezanya burundu watwandikira icyo kintu aho ngaho muri comment icyo cyari ikibazo cy'umunsi mu by'ukuri nugisubiza biranshimisha cyane alright so turi kumwe rero niba ukunze video y'uyu munsi ntiwibagirwe kwiha thumbs up ikindi usige comment aho hasi umbwira uburyo wakiriye video y'uyu munsi turi kumwe rero imana ibakomeze kandi ibarinde aho muri hose ciao bye bye.